itegeko ntabwo iyo bagukata imyaka 7 y'igifungo sibyo urukiko rukabigukatira no kuvuga ahamijwe icyaha ntabwo baba bavuga ngo uzarye nabi ubeho udakora sex oya ntabwo ari cyo umucamanza aba yavuze nta nubwo mu burenganzira wakwa harimo uburenganzira bwo kutarya harimo uburenganzira bwo kutaryama bwo kutagira umutuzo harimo uburenganzira bwo kudakora imibonano mpuzabitsina oya baba bakubujije the right yo gukora akazi hamwe na movement kuba bidakorwa bituma ubutinganyi bwiyongera muri gereza zose zo mu Rwanda zizuye ubutinganyi ku rwego rwo hejuru ntabwo igihugu kigizwe n'abana b'igihugu ibyo ni politike yo kubeshya igihugu n'abana kigira abaturage ni mudasoma amategeko ngo igihugu ngo muri abana ba leta nta muntu yigeze ibyara dufata umuntu mukuru akadusaba amajwi tukayamuha ntabwo ngiye mfite data ngo mu rugwiro nobody has a father mu rugwiro buri ufite se mu rugwiro ni Ivan ntabwo ari iki abana ba Perezida Kagame nibo bana be abandi ngo n'abana b'igihugu barababeshya muri abaturage nimugongana n'amategeko bazabafunga. Nongeye kubashimira abakunzi ba Ukwezi TV abantu mudukurikiye muri hirya no hino ku isi murabitwereka abari mu bihugu bitandukanye byo ku mugabane w'Uburayi abari muri Aziya muri Amerika muri Australia n'abari mu Rwanda hirya no hino ndetse no mu bihugu bitandukanye bya Afurika bihugu duturanye mukunda kandi mukurikira ibiganiro bya Ukwezi TV. Uyu munsi turi kumwe na Robert Mugabe muramumenyereye ntabwo ari ubwa mbere aje kuri Ukwezi TV ni umuntu wagiye uduha ibitekerezo ndetse n'inyunganizi ku ngingo zitandukanye haba izijyanye n'amategeko kuko ni umunyamategeko ndetse haba n'izijyanye n'ubusesenguzi ku by'itangazamakuru kuko ni umunyamakuru w'umunyamwuga wabikoze igihe kirekire ariko uyu munsi ntabwo baracyabikora baracyabikora abanyamakuru ni nimwe mu myuga bimwe ajya bavuga ngo once a journalist always na kabisa iyo wabaye umusirikare ntabwo wareka kuba umusirikare. Robert Mugabe ntabwo umunsi tugiye kubaza ku itangazamakuru nta nubwo turi bujye cyane wenda ku bijyanye n'amategeko n'uburyo tugiye kuvuga bifite aho bihuriye nayo kuko burya ikintu cyose kibaho kugira ngo kigende neza kigere gahunda kigenderaho ni policies zigenda n'amategeko. Uyu munsi dushaka ko tuganira ku bijyanye n'imicungire y'amagereza mu Rwanda. Ibi twibaje Robert Mugabe ataruka umunyamakuru ataruka umunyamategeko gusa ahubwo twigeze kugirana ikiganiro tubwiyemo ibintu bimwe na bimwe bitagenda mu magereza by'umwihariko gereza ya Nyarugenge wafungiwemo noneho hari n'ibigaragara by'agateganyo byongeraho by'agateganyo kuko ntabwo urukiko rwigeze rungatira igifungo ugiye gusaba criminal record wasanga utarigeze ufungwa ngo wasanga ntabwo nigeze mfungwa yego ariko ni leta ariko ibyo ari byo bivuze kuri justice system mu Rwanda twakomeje n'ikiri bukivugeho kuba ntabwo nshaka kuvuga ko ari case yawe personally ahubwo kuba umuntu igihe cyo gufungwa by'agateganyo cyubona cyifashe gute turi bikigarukaho nyuma ariko turebe ku bijyanye n'amagereza baravuga guti hari torturing bigeze kumurira muri gereza ndengana harimo utuntu tudasobanutse umuyobozi wa gereza kumva ngo habayeho ku uyobora gereza ariko akoresha abandi bagororwa cyangwa se imfungwa ntabwo mbizi niba bakoresha yararakatiwe wenda batabizi kubitandukanya imfungwa aba ari umuntu uri muri gereza atarakatirwa ndumva ari umuhungu niba nibeshye ndumva ari umuhungu wa commissioner CG ni commissioner general w'amagereza uhari ubu nona kara kantu nge nari mbizi hari umuntu ari babimbwiye ati uriya mwana n'umuhanga cyane wafashe guhakinga ni umuhanga cyane ati ni umuhanga cyane kandi ariko si wowe wenyine uri muri gereza kandi iki kintu nabikora ibintu byinshi bitandukanye ati uriya mwana ikintu gikora ko mu Rwanda nta muntu ujya hejuru y'amategeko ati uriya mwana ise ni komiseri wungirije muri polisi ubu noneho rero ubu ni komiseri mukuru w'amagereza mu magereza acunze harimo gereza ifungiyemo umwana we cyane ngira ngo mama we ni umusirikare ukomeye yego ntago ari byo turi bwinjiremo cyane hanyuma ibyo ari byose guhindura umuyobozi mukuru w'urwego rw'amagereza uwabikoze ufite mu bubasha
hari icyo abonaga wenda yuko gikwiye guhinduka. Ariko kandi natwe turareba. Robert, mu mboni zawe ubona hari hameze gute mu rwego rw'amagereza, hanyuma hakenewe iki? Okay, yenda nigeze kubivuga ariko reka mbisubiremo. Icyari gikenewe nicyo twita command and control. Command and control ni ukuvuga ko umuyobozi uyobora abandi, uburyo abashyiraho control, agashyiraho systeme, ukuvuga ngo RCS ikora gutya, agashyiraho na ethics za RCS, ubundi zirahari ziranditse ariko byari inyandiko. So therefore hakeneye kubahiriza amategeko n'amabwiriza, agakoresha na command and control, uburyo abamwungiri abari hasi ye bose, uburyo abahereza umurongo muri management. Ikindi cyari gikenewe kubahiriza amategeko. Ayahe? Amategeko y'igihugu yose. Ndago urugero kugira ngo byumve. Niba bafashe n'urugero, niba bafashe Theo bakavuga ngo ari kondane niki agafungwa, mu mategeko, mu itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda rya 2013 ryavuguruwe 2015, harimo icyo twita principle of double jeopardy. Nta muntu hanirwa icyaha kimwe inshuro ebyiri. Bivuze iki? Ntabwo urukiko rushobora kuguhanira iki cyaha ngo nukirangiza ngo hanyuma uzongere kugikurikiranwaho. Ndago urugero, baguhamije icyaha, tuvuge cy'inyandiko mpimbano, bakagukatira igifungo, ntabwo wagerayo ngo wongere ukubitwe kubera icyo cyaha wakoze. Cyane ko no gukubitwa bitarimo bihano biteganyijwe n'amategeko. Yego, mu gukubita n'abihano bigira babikora nka disciplinary. Ariko mu by'ukuri ibyo bibangamiye uburenganzira bwa muntu. Niba nabaye kondane kuza hejuru yanjye ukambwira ko ndi aduyi, ukankoresha corporal punishment, ugakubita iki, ubwo ntibakijyanisha na presumption of innocence, kugezaho usanga abantu bahimba udukesi muri gereza bashaka ubutoni ku muyobozi wa gereza, bakavuga bati ariko uriya runaka buriya n'umwanzi w'igihugu, bakakwibasira cyangwa se runaka yakoze iki, ariko babeshya. Then warangiza we yajya kuri reacting akoresha abantu bafunze, babahaye ingofero ngo ni abasekirite, abandi ngo ni community policing, bagakubita abandi bafungwa. Nta mufungu hano undi mufungu. So mu kintu cya mbere Commissioner General Marizamunda agomba gukora kubahiriza amategeko. So gereza zo mu Rwanda zigomba kubahiriza amategeko. Nobody is above the law. Nta muntu ufunze uhana undi ufunze. Nibishoboka mu mategeko, nibishoboka. Robert, nagaru gusubiza inyuma cyane, ariko wowe ukubitwa muri gereza wakubiswe n'umuntu mufunganywe? Ubwa mbere siwe nakubiswe n'abacunga gereza nambaye amapingu, bambeshye ngo umuyobozi wa gereza aranyeneye, babimwe kuvuga ko ngo bumvishe umuntu avuga imyigaragambyo yabaye muri gereza ku ijwi rya Amerika, ngo bumvishwe ari rya Mugabe, baraza barakubita bagira intera. Ariko mu by'ukuri ha polisi yari yaje, cunga gereza bahari, inzego za gisirikare zihari, ndetse n'inzego z'ubutasi bw'imbere mu gihugu. Ndavuga NSS ariko na intelligence ya polisi yari yari, bakamfotora ngo nikewe ugomesha abantu ngo iki. Ntabwo ariko mubaze mu verify ijwi ryanjye rirazwi, mvugiye ku maradiyo igihe kinini, no kuri YouTube ari ijwi ryanjye. That's not my voice, I'm innocent. Niba byumva umuyobozi wa gereza aramamagara, ndetse n'ibyo byagiye inzego zose zagiye barakubiyita ngo barashaka ukuri. Ahubwo se wowe muramvunaguye, n'ubu ndacyafite inkovu ku mubiri wanjye, bakubise uravunaguye, nyuma usanze atari nabyo, basanga atari wowe. Of course. Bagusabye imbabazi? Reka zose basa ikintu cyo kumva yuko umuntu niba afunzwe
ari either inyamaswa cyangwa se nabo muntu agifite, cyangwa se ukumva ko atazafungurwa, iyo myumvire. Hanyuma hari ikintu bavuze nshaka ko, kubera ko nkurikije kesi yawe ntabwo ariko kimeze, hari ikintu bavuze kuvuga ngo guhanwa kabiri. Yego. We ntiwahanwaga kubera ko ntabwo wigeze uhamwa n'icyaha. Yego. Niba umuntu ashaka kubijyanisha n'ikintu twita presumption d'innocence, gufatwa ikibazo kiri hariya, iyo wageze muri gereza haba harimo ubundi, muri gereza habamo ibice bibiri by'amategeko, ibyo mu mategeko yemera. Harimo imfungwa ni abantu bafunze by'agateganyo, bakatiwe iminsi 30 kugira ngo baburane bafunze. Hakabaho n'abandi babaye kondane burukiko rwahamije icyaha, bakora ibihano byabo, bakitwa abagororwa. Bakitwa abagororwa. Nubwo ibyo nita gukora igihano nabyo turi buze kubisubiraho. Nawe kaba ngo ufashe umuntu, abacungagereza bo iyo ufunze wabumva gusa umuntu wese arafunze, bamwe nta nubwo baba bazi n'amakuru. Iyo uvuze bo bagufata nkaho ya presumption of innocence idahari, bagufata kuri kondane wabikoze. Ariko na benshi bamwe iyo barebye na their level of education, it is so low, which is a problem. So ukabona uragiye ufashe umuntu ngo ni imfungwa cyangwa se ni imfungwa, kenshi nibo baba bakiburana, then wagera aho ngaho wajya kugira ibyo ukora, I mean waba ujya kuburana, reba iriya roza iyo mu magereza ukuntu kaba koroshye. Bagusohoye saa 11, rimwe na rimwe imvura iragwa, ntiwemerewe kwambaramo isengeri, ngo abambaye isengeri ngo baratoroka. Ntabwo umuntu wambaye ririya roza yemerewe kwambara agapira n'imbere. Kwiyogoshesha ngo umutwe wose ukawugira uruhara, ibintu bimwe biri bizarre, ahubwo ubona biri dehumanization, kwaka umuntu ubumuntu, ngo barashaka isuku iki, bagafata abagore bakiburana bakabogosha umusatsi ugasanga umutwe wose ni igipara, ariko mu by'ukuri umusatsi w'umugore ni icyubahiro cye. Urumva ikindi, niba umusatsi wawe ukorera isuku, itegeko ririhe rivuga yuko ugomba kwiyogoshesha, kwiyogoshesha igipara. Ariko ni bimwe muri dehumanization, kwaka umuntu ubumuntu bitagomba kuba. Ibyo byose biraho bitubahirije amategeko, bidateganywa n'amategeko. Ni ibintu nekereza yuko Commissioner General Marisa Munda azajya gukemura. Cyambere no gushyiramo policy and control, agashyiramo command and control ifatika, uburyo ibintu bikorwa biba byubahirije amategeko. Ariko n'ikindi, hari abantu bamwe baba bari muri gereza usanga barisha abantu. I'm not talking about genocide, kuko genocide ni icyaha kirenze ibindi byaha byose. It is the other end extreme ya crime mu mategeko. Now icyo mvuga ni iki, hari abandi usanga baba barigize gutya ugasanga ni abajura, ariko muri ubwo bujura bwabo bategeye umuntu mu nzira bafite urwembe bamuca ijosi baramwica, noneho bakarega ubwicanyi, ariko ugasanga baracyashaka no kwiba ibyo wambaye muri gereza. Ibyo byose yego umutekano ubukenewemo, cyane cyane bakoresheje abantu bafunze, ariko nanone ntabwo mu rwego rwo guhana no kuzana disciplinary action bakoresha abafunze kugira ngo
bagire, ariko bo bakora mu rwego rwo gukumira ibyaha. Ngewe uko mbibona ni my opinion, kuko nta tegeko rye actually birabujijwe n'amategeko y'uko umufungwa adashobora guhana undi mufungwa. Akorobe nguciye mu ijambo gato, ibintu byose amakuru yose nuba ufite ko mbere y'uko ufungwa by'agateganyo, reka nongere mbisurinye, wari umunyamakuru ukora inkuru zicukumbuye. Yego. Iyi experience yose wayimenyeye imageragere cyangwa hari ibyo wari uzi? Urakoze, ubajije neza. Nelson Mandela yaravuze ngo niba ushaka kumenya igihugu uko giteye, sura amagereza yacyo. We ishusho y'igihugu yose uyirebera muri gereza cyane, kuko ntabwo wamenya igihugu utaragera muri gereza zacyo. Ibyo nibyo noneho nirebeye yuko igihugu ko cyubatse na systeme n'ibibazo biri muri systeme n'ibiki byose ubonera muri gereza. Abantu bahana, kandi iyo uri umuhanga utega amatwi kuruta kuvuga. nk'abantu bahana abantu muri gereza ni abantu abagororwa n'imfungwa bitorera cyangwa n'abantu bashyirwaho na RCS? Ni abantu bashyirwaho na RCS. Hagendewe kuki? Kuko ibyo byose hari umuntu ushobora kuba afite crime imwambura. Ntabwo ibyo ari byo bakurikiza. Bo babona umuntu ubishaka akandika bakabimuha, cyangwa se bakaza bakabatora, bakaza bakabafata bati wowe ni wowe uyoboye iki, bati wowe ushinzwe security hano, ushyiraho umutwe w'abasekirite, bakabatoza bakabajyana no mu myitozo ya gisirikare. Hanze ya gereza se? Ndeka muri gereza babashinze undi mutwe. RCS kabyitwaza yuko ari abantu babafasha gucunga umutekano. Mbega nka kwa kundi bagendera kuri community policing, ya police ya community policing, which is not the case. Ntabwo ari byo. So amakuru menshi namenye ngezeyo. Ntabwo urumva twese turabizi, abagabo twese turabizi ko abagore iyo babyara barababara, ariko abagore babizi kuturusha, cyane cyane aba experiences kubyara. Niyo mpamvu kujyayo jewe byamaye ishusho ngari. Ariko ugasanga hariyo n'ibibazo cyane cyane nk'ubu ngubu bariho bari muri minijiste bariho barapodatinga IMS, iriya systeme bakoresha n'inkiko n'amagereza kugira ngo ibyo rero ni ibintu bikomeye. Kuko ubundi n'ubusazi bwari bifite ikibazo, umucamanza yarakurekuraga, gereza ikazabimenya hashize like a week cyangwa 2 weeks. Ni ukuvuga byasabaga ko wowe Theogene bakurekura, niba urukiko rukurekuye ukaba ufite umuvandimwe agafata iragiza rubanza igaterwaho kashe akayizana hard copy kuri gereza, kuko systeme bitinda kugira ngo igere kuri gereza. Ko ndumva niba ari ibeshye system iri managed ngira ngo mu Buholandi, kandi iri heavily urumva systeme zose, ama records yose y'abantu bakatiwe bari gukurikiranwa. Yego. So iba yuzuye, bigatuma igenda buke buke, ikindi ukabona maintenance yayo ntabwo bimeze neza. So icyo barimo gukora bareba upgrading. So ni ukuvuga ko mu byo azakora no kwihutisha yuko umuntu niba urukiko rwamurekuye abigeraho. Ikindi kibazo. Hanyuma tugiye ibyo navango ni bireba individuals ziri muri gereza, reka turebe ibireba igihugu noneho, kuko hari ibyaha biri penal cyangwa se ibyaha nshinjabyaha tuvuga yuko bikorerwa societe, bikorerwa rubanda muri rusange. Yego. Nk'icyaha bamwe muri bo bajye nkuriya wayoboraga gereza Nyarugenge. Yego. Kayumba. Yego. Icyaha akurikiranyweho ni icyaha kiri penal. Yego. Noneho gikozwe n'abantu bashinzwe discipline y'abagororwa. Yego. Icyo kintu babona bafatanya icyaha. Yes. Noneho bafatanyije kandi babibategetse n'umuyobozi, haba hari icyo bita aggravated circumstances. Yego. Ni ukuvuga yakoze icyaha ariko kiri aggrave,
kubera inshingano yari afite n'ibihano bibera hino. Noneho ntekereza ko n'umuntu uri muri gereza wabikoze, turaza kumugarukaho, abikoreshejwe n'umuyobozi wa gereza. Ariko ntabwo yabimukoresheje ku gahato keretse tubonye ibimenyetso. Mu gihe urukiko rugaragaza ko yabikoze, mu by'ukuri yabikoze, kuvuga ngo yabikoze, singira ngo umuntu ufunze aba ari mu bubasha bw'umufunze gucunga hafi. Yego, ariko ugucunga ntabwo buri umutungo w'ugucunga. Ugucunga ntabwo buri bariye, agucunga mu izina rya Repubulika y'u Rwanda. Niyo mpamvu cyane cyane abafungwa bafite uburenganzira bwinshi cyane mu Bwongereza, kuko mu Bwongereza ari naho bari ikigero cyiza cya correction service. Nuko iyo ufunze uba uri umushyitsi wa Queen Elizabeth. Uri umushyitsi, you are a guest of the Queen iyo ufunze. Gute? So ugomba kurya neza, ugomba kuryama neza. Actually mu bihano wahawe ntabwo harimo kubaho nabi. Ntabwo kubaho nabi bari igihe mu bihano barahawe n'urukiko rw'Arabia. Niba urukiko rugata imyaka 7 rwago bivuga ngo iyo myaka 7 uzayiryamo ibigori. Icyo ni ikibazo cyarasize. Nta hantu gihuriye n'imyanzuro y'urukiko. Nta nubwo bavuze ngo niba bagukata imyaka 7 cyangwa 10 utazabonana n'umugore, uburyo wakora imibonano mpuzabitsina. Igihano cyo kudakora imibonano mpuzabitsina ni ikindi gihano, ntabwo tugifite mu mategeko yacu. Kubwayumva ntabwo ari kubwanjye, tujye tuvuga ibiri mu mategeko, bitari mu mategeko tubireke. Amategeko yemera yuko itegeko ntabwo iyo bagukata imyaka 7 y'igifungo, sibyo, urukiko rukabigukatira, no kuvuga ahamijwe icyaha. Ntabwo baba bavuga ngo uzarye nabi ubeho udakora sex. Oya, ntabwo ari cyo umucamanza aba yavuze. Nta nubwo mu burenganzira wakwa harimo uburenganzira bwo kutarya, harimo uburenganzira bwo kutaryama, bwo kutagira umutuzo, harimo uburenganzira bwo kudakora imibonano mpuzabitsina. Oya, baba bakubujije the right yo gukora akazi hamwe na movement. Ariko ntabwo baba bakubujije gukora imibonano mpuzabitsina. Hari ahantu zise mu gihugu icyo ari cyo cyose ku isi, ahantu hose bakora imibonano mpuzabitsina. Abafungwa bagira amazu yubatse kuri gereza. Hakaba bamwe bafungwa bahemberwa gufura amashuka n'ibiki, bo ubwabo bakabyorganizinga uburyo rimwe mu kwezi umugore wawe aragusura, cyangwa your girlfriend, ukagaragaza ko ari your girlfriend cyangwa umugore wawe. Ariko mu Rwanda ntibabikora, kandi kutabikora nekereza ko ari ikibazo yenda rimwe dushobora kuvuga, kuko bashobora kuvuga ko ari ikibazo cy'ubushobozi, ariko sinekereza ko ari cyo, kuko akenshi abafungwa n'abagororwa aribo biyubakira amazu. ndabona RCS yenda RCS ikazana uyu mwaka binjije aya yenda RCS ikaba yazana amatafari n'isima n'umucanga, ariko kubaka babikora. So amazu bayubaka hari uburyo bagenera buri muntu batibyibuze wa nawe, ariko biriya byo ubitegereje ubona ibintu bikenewe cyane, birakenewe kuko kuba bidakorwa bituma ubutinganyi bwiyongera muri gereza. Gereza zose zo mu Rwanda zizuye ubutinganyi ku rwego rwo hejuru. So icyo ni ikibazo cyane gikomeye cyane, kuko buri butinganyi bugira ingaruka ku bwonko, kwibagirwa, ubutazongera gukora sex. Abenshi bafungurwa barangije ibihano byabo barinjiye mu bintu by'ubutinganyi, yagerayo agatandukana n'umugore kuko abatagishobora kuryamana nawe, ugasanga bisenya ingo. So why that? Harobe yitanze ikibazo biba byiza yisitanga na recommendation, kandi ugasanga hariho n'abakatiwe burundu bazanye ubutinganyi muri gereza, bashizwe bakatiwe ku byaha bya jenoside. Usanga barafata abana batoya bavuye muri za gereza za Nyagatare, bakabashukisha ibiryo badashobora kubona kuko imiryango yabo itabasura, bakabatera na sida. So the right approach should be
kubaka amacumbi, uburyo abafungwa n'abagororwa basurwa n'abagore babo, naho babagenera isaha ariko bigakorwa. Kandi numva nta kintu byinshi, kuko mu kintu cyo gufunga ntabwo harimo kubuzanya ikintu cyo gukora imibonano mpuzabitsina, kuryama no kurya ni uburenganzira bw'ibanze n'urukiko rudashobora kugukuraho, kuko n'ubundi n'urukiko si rwo rubiguha, na leta nta nubwo ari guhereza ubwo burenganzira, urabuvukana. Uburenganzira bwo kubaho mu mutuzo, bwo kurya, gukora imibonano mpuzabitsina, n'uburenganzira bwo gukora imyitozo ngororamubiri. Muri gereza barayikora? Imyitozo barayikora, ariko kubera gereza bagiye bayubaka kubera ubucucike burimo ahantu bakorera, aho nagiye ndavuga ya Nyarugenge, usanga ikibuga gisigaye ari gitoya kandi abantu 12,000 gukorera ku kibuga kimwe, hakorwa ibintu byinshi. Ubwo mu byo turi kuvuga muri recommendation zaba za Commissioner General wa RCS, ariko recommendation nayivuze nibyo turi kuvuga nyine, ariko harimo n'izimurenze, kuko ntawabura kuvuga yuko RCS amanaginga, ariko hari ibintu bireba igihugu cyane kuruta RCS. Urugero nk'iki kireba igihugu aho ngaho, infrastructure ntabwo zireba igihugu. RCS muri ubwayo yabona amafaranga kandi akozwe n'imfungwa n'abagororwa byo kubaka biriya bintu. Kandi ikibazo budget bahabwa naho basaba ko yiyongera kugira ngo bakore izo facilities, ntabwo minisitiri yabyanga. Ariko ni ikibazo cy'abantu bafunga, batekereza yuko niba ufungiwe byose nawe kusigena ibishobotse bayikwaka. Abantu wenda bagiye bumva inkuru z'uko tugarutse kuri ya kesi ya Kayumba wayoboraga gereza Nyarugenge ku byakurikiranyweho, abantu bagiye bumva izina nyine uriya muntu umuhanga yagiye kwitabaza umufungwa cyangwa se umugororwa simizi nyuma yarakatiwe, ngira ngo n'undi byaha afungiwe bishobora kuba bifitanye n'ibintu by'ikoranabuhanga. Yego, umuhanga cyane. Ariko kiriya nacyo urugero Kayumba nagihamwa, uriya musore azaba abaye umufatanyacyaha. Ni ukuvuga ko mu bihano yakatiwe na biriya biziyongeraho. Do you get my point? Yes. Ibyaha ukorewe muri gereza ndabyo umucamanza bifataho icyemezo. Hanyuma cyane kubera ko umuntu ushinzwe amategeko muri gereza aba afite ububasha bw'umugenzacyaha. Robe, bisobanuye iki kuri wowe umunyamategeko? Mvuze umunyamategeko kubera ko ni bimwe tubanga amategeko nyine yubahirizwa uko ari twitaye mu kanaka n'uwahanga. Uriya mwana cyangwa uriya musore ko ni mukuru, uriya musore wafatanyije na Kayumba, ukekwa gufatanya na Kayumba gukora iriya fraude, kugira guhakinga, kumuhanga ni umuhungu waje kugirwa komiseri mukuru. Umuhungu wa komiseri, yego komiseri mukuru wa magereza. Bivuze iki? Nyina ni umusirikare ukomeye, ise yari umupolisi ukomeye, none se agiye kuyobora. None se urashaka kuvuga yuko kubera ko se agiye kwayobora azaba treated mu buryo buri special? No kuba yarafunze ababyeyi be bari mu myanya ikomeye y'ubuyobozi. Bivuze iki kuri system kubahiriza amategeko? Nobody is above the law. Ntabwo bivuze ngo umwana wa runaka azigira ikigenge. Niba agonganye n'amategeko, icyaha ni gatozi, nta hantu gihuriye n'ababyeyi bawe n'icyo bari cyo. Ko amategeko yubatse ku isi yose, icyaha ni gatozi. Ntabwo wakora icyaha ngo kuko uri umuhungu wa Bush cyangwa Trump cyangwa se wa Biden ngo wakoreke. Ariko haraho bikorwa naho ari byo navuga ko nyine ndavuga ahantu hataba ubutabera, abadakurikiza abantu batubahiriza amategeko. Impamvu mvuze icyo ngo ugire icyo kivugaho, twavuga ibintu bimwe bitagenda, aba twagira ngo uvuge ko icyo ngicyo kirimo itegeko nshinga ry'uko abantu bose bangana imbere y'amategeko. Icyo kiranditse, si ngombwa kukivuga. Kiranditse, abanyarwanda barakizi, niyo batakizi bazahura nacyo mu rukiko. Mu mategeko y'itegeko ryasohotse mu igazeti ya leta, buri munyarwanda aba arizi, niba yanze kurisoma n'akazi ke.
ntabwo ingaruka z'itegeko zizabura kumugeraho kuko atari so. icyo kintu urakivuze mutanibuka ko ejo nakivuganaga n'umuvugizi wa RIB avuga iriya principe, yego avuga iriya principe iba mu mategeko ivuga ko mu gifaransa baravuga ngo nul n'est censé ignorer la loi cyangwa se nuri umukrimene senerege, no one supposed to ignore the law. nuri umukrimene senerege, so nta muntu ugomba ntabwo itegeko ryaba ryasotse kuvuga ngo ibi nabikoze nabizi ko binyuranye. tukijyanishe n'ibintu twese kuganiraho ubushize bijyanye no kwigisha abanyarwanda cyangwa se kubafasha kumenya amategeko. ese Robe kubyara, kuko nshaka kuvuga ko igihugu cyangwa se ubuyobozi bw'igihugu abaturage tufate ko ari nk'abana b'ubuyobozi, ntabwo igihugu kigizwe n'abana b'igihugu. ibyo ni politike yo kubeshya. igihugu n'abana kigira abaturage. nimudasoma amategeko ngo igihugu ngo muri abana ba leta nta muntu yigeze ibyara. dufata umuntu mukuru akadusaba amajwi tukayamuha. ntabwo njye mfite data ngo mu rugwiro, nobody has a father mu rugwiro. buri ufite se mu rugwiro ntiyayivane. ntabwo ari iki. abana ba perezida Kagame nibo bana be, abandi ngo ni abana b'igihugu barababeshya. muri abaturage nimugongana n'amategeko bazabafunga. ikimenyimenyi umucamanza aravuga gukatira agaho uri umwana w'igihugu. umuntu wagonganye n'amategeko akagukatira imyaka atitaye kuba waranarwanye yenda ukabohora igihugu. ntabwo ibyo bireba kuko nta hantu bihuriye n'amategeko. nta marangamutima mu mategeko namba rimwe. amategeko atangira gutakaza amarangamutima iyo rikiri umushinga riba ririmo amarangamutima. ariho bagenda bagoragoza bagenda bahindura ibigibi. igihe inteko yiga ku bintu byo gutwika imirambo yageraga ku manga, ariko ngo ngo mu muco wacu, ariko iyo bayikuye perezida akarisinya rigasohoka mu igazeti ya leta amarangamutima aba yarangiye. you deal with law, written law. hari kesi rikugonga bagukatira nta bindi birebire. hari abasore bari gukorwaho iperereza bari gukurikiranwa ku cyaha cyo kuvuga gusambanya umwana w'imyaka 17. bahise banyibutsa kesi ngo babahanze bahise banyibutsa kesi hariya uwo muhanzi ngo ni yitwa Davis D. si wa wundi waririmbye ngo microphone. But that guy is talented. Neza nibuka akantu mu byaruze by'amategeko kuntu atagira amarangamutima. hari kesi yabaye ubushize yagiye mu rukiko yavugisha abantu cyane y'umusore w'imyaka 18 I think wateye inda umukobwa w'imyaka 17. iyo ni viol. none icyaha rero ikintu yakoze ndashaka kubwira ukuntu amategeko nyine waruvuze icyo ngicyo n'urugero mese ntanga. urumva twe mu muco tuzi ngo amuteye inda. none famille rero sezi yaranja avuga rero n'urungano barangana 18 na 17. ndavuga umucamanza zijyamo akazifunga. niyo cyo kubwira erega abategeka ari kiri. niyo cyo kubwira ni viol. icyo cyo kubwira gikomeye umwe ni mineri imyaka 17 undi ni mukuru ni majeri. umwe rero ikintu gikomeye kirimo uwa majeri yakoze ikintu gikomeye kirimo. none impamvu zikomeza icyaha cyo gufata umwana ku ngufu harimo icyo bita kubana nk'umugore n'umugabo n'umumineri. ni impamvu ukomeza cyaha. noneho mu muco nyarwanda tuzi ko iyo bigenze gutyo umusore ufite 18 cyangwa 19. ikibazo ni iki? niba ushaka kumvugira umuco ntabwo ndi gushaka kuvugira umuco, ahubwo ni urugero natangaga rw'ukuntu amategeko nta santima zibamo. urumva nakubwiraga ko mu muco twe tumenyereye ko bavuga ngo niba muteye inda afite 19 kandi icyo kibazo wowe ukuntu ushaka kubisobanura icyo kibazo umuntu mwiza wo kukibaza ni speaker of parliament. rega nk'ubu criminal liability mu Bufaransa yabaye 16. twebwe criminal liability ni 18. mu bihugu by'abarabu ni 13. yego ni ukuvuga iki rero? kuvuga ko umukobwa w'imyaka 17 muri Kigali batangiye kubaho neza ari mineri harimo uburyarya, ariko bw'abashinga amategeko ntabwo ari ubw'umucamanza. umucamanza yubahiriza itegeko ryanditse, umushinjacyaha yubahiriza itegeko ryanditse, RIB abagenzacyaha
buriya abagenzacyaha bose uzabona RIB iyoborwa n'ubushinjacyaha kuko hari abakozi b'abashinjacyaha. The report ibyo babonye ku bushinjacyaha. Now abo bose bubahiriza itegeko ryanditse kugeza ku mucamanza. So mu gihe ubifiteho ikibazo ku mategeko, ntabwo abantu bakibazwa, ntabwo ari inkiko, ntabwo ari ubushinjacyaha, nta nubwo ari RIB. Subira mu nteko, kabone nubwo baba barakiriye iryo tegeko nk'umushinga, ariko nibo bafite imyumvire y'igihugu uburyo babigabanya. Icyo ngicyo aho ngaho washakaga kuzanamo, njye ntabwo nari complaininga, nerekana ukuntu nyine nta marangamutima aza mu mukozi. Ariko ikibazo kirimo abantu buzuye muri iriya nteko hafi ya bose banyina barongoye batarageza n'imyaka 15. Baragize batora yuko 17 n'iminsi 300 abantu mu minere. Yego. Ese Rabe, tukiri kuri icyo ngicyo, burya buri mu nteko, nta handi buri, burya bwibera mu nteko. Bakoresha valeri z'umuco nabo ubwabo batubahiriza. Cya kabiri, bakoresha imyumvire y'amadini, kandi Repubulika y'u Rwanda it's a secular state. Repubulika y'u Rwanda nta dini ishingiyeho. Cya gatatu, ntabwo bavugisha ukuri. Sinekereza yuko niyo badebatinga bakoresha, kubera ko baba baragiyemo barepresentinga amashyaka, nekereza yuko hazaho konkasi y'amashyaka, ishyaka rigafata line iti twe turashyigikira ibi. Ibyo rero bikabuza umudepite gukoresha ubwenge bwe. Imyaka ikaba imeze kuri. So iyi ngingo tuyisoza, twari turi kuri komiseri mukuru w'urwego rw'amagereza mu Rwanda, ubutumwa busoza amuha. Yego. Azane command and control no bacungagereza bubahiriza amategeko, bahagarike brutality. Brutality turayumva, violence kubita no ku brutality bagomba kuyihagarika. Violence nta mwanya ifite muri iki gihugu cy'u Rwanda cyabaye mu jenoside. Buri muntu wese uyobora urwego runaka mu gitekerezo cyanjye atandukana na violence. Violence aho yatugejeje ni kuri jenoside, nta yindi violence dukeneye muri iki gihugu. Nabonye ngo hari n'abajura bahanze ngo basa n'icyuma akagukata ijosi kugira ngo akujyane telefone. They need to stop that violence. Nabonye nibo barasa inzego z'umutekano zirasa, ntabwo shyigikiye umuntu ko bamwica, ariko ntabwo wakata abana amajosi 5 ngo inzego z'umutekano zize zikubashye. N'ubundi bakurasa upfe, ahubwo no kukurasa baguhaye urupfu rwisa, bakata abana amajosi, kata abagore amaboko. No, that is not fair. Ibyo bintu waranze ugataka ngo ingabo z'igihugu zarashe umuntu. Zakurasa n'undi ndavuga baburase. Erega Bibiliya iravuga ngo twaye inkota ntabwo ayitwarira ubusa. Kavuga ngo nugira n'ikibazo n'umutware uziyunga hakiri kare, kuko bazakugeza mu rukiko ngo ndakubwiza ukuri yuko uzahanwa kenshi. Ibintu byanditse Rabe. Ibintu byanditse Bibiliya. Nubyo usoma Bibiliya cyaba ari ikibazo, kuko buriya Bibiliya ni igitabo waba wemera Imana waba utayemera ukwiye kumenya nk'umu intellectuel. Ntabwo kimenya cyose urakimenya. Iyo ni imyumvire ya Gatolika yo kuzana ubunebwe mu Baroma. Erega urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, erega akavuga ngo mwubaha n'abatware kuko badatwarira inkota ubusa. They don't carry a sword, ntabwo iriya inkota egane, ntabwo aba ari umurimbo. They can shoot you.
ntabwo umusirikare ufite imbunda ntabwo yitwara ubusa, aba ari dressing code gusa, ntabwo ari decoration. A gun ni imashini to kill. So you waze warananiranye warigeze gutyo ukata abantu kubera ko ngo washonje ugahimba umutwe w'abantu bambara abantu tewe inshuti yo. Kuko umusirikare urumva ari itandukanye ry'umusirikare n'umupolisi. Umupolisi yigishwa gukorana n'abaturage mu rwego rwo gucunga umutekano. Umusirikare ntabwo bamwigisha gukorana n'abaturage. Either you are friendly force cyangwa uri haduye. Nta hantu hagati y'abamo naho ibiganiro na negotiation habaho ku musirikare. Na biriya byo mujya mu covering inkuru za perezida ukahura n'abasirikare ba Republican Guard ukabereka badge igenda umunyamakuru ugiye wiki uriho uragenda nuko bakoresha bosses. Ubundi na bosses bakeneye. Yo bwiye ngo ntihagire umuntu urenga ugatera intambwe imwe, they shoot you. Niyo myitozo habwa cyangwa akagukandagira ikirenge wari ufite kimwe kikavamo bibiri. They are trained to do that. Niba bavuze ngo nurenga ni nurenga. Nyamara abantu bashaka no kunegosiya n'abasirikare ba Republican Guard, I have a message for them. Iyo nzira siyo niba bakubwiye hagarara bihagarara, ibindi bize nyuma. Haraza kuza umusirikare ubakuriye umubwira ikibazo ufite, natazisubirire mu rugo. Niba ari perezida mugomba kubona rugakererwa abantu ugasanga bijiye bakaba abasirikare ba Republican Guard bakakubuza kwinjira. Don't complain. Yigeze kumba akantu na gasitari kamwe kariho n'umunyamakuru wayoboye kwa perezida ngo yasasa barakurasa. Twiga muri kaminuza ahubwo nuko bakoresha bosa. Muri kaminuza twagiye muri campaign ko yurinda umuntu umurinda ibintu. Twagiye muri rally y'amatora ya perezida. So kumwe urumva niba perezida yahageze bavuga amasaha yo gusohoka ntabwo mwemeye hano, ntabwo hanyurwa. Iyo perezida hageze akinjira nta wundi muntu winjira inyuma ye nta nusohoka mbere ye. No twazanye amarangamutsima babya rero ibyo uri urabye hano hirya dufite ikizamini. Urumva twivuga turi mukuri dufite ikizamini, tugiye gukora ikizamini mu tubabare dusohoke. Avuga ati niyo ambwira ko mama agiye gupfa you die, kandi yuko niba ntacyo nkoze ngo nkureke ujye kumukiza ari bupfe, uteko mfite ntiga kudashobora gusohoka. Urumva ikibazo kiba gihari niki, ntabwo ushobora kurinda umuyobozi. None se wemereye abaturage kwinjira uko bashatse bagasohoka uko bashatse? Umwanzi aba afite icyapa kimwanditseho se? Rese aba yinjira umwanya wari wose kandi aba yemewe, kuko abaturage igihe cya campaign babegereye perezida, hari n'ubwo aza akabasuhuza. None se waba ushinzwe kurinda perezida ukemerera kuko abijiye mugomba kuba mwabasatse, perezida akahagera mumaze kubasaka. Abo rero mwasatse nabo niba perezida hageze nabo, VIP nawe yaba ari prime minister nabo, nawe yaba ari first lady nabo. Gusohoka naho inzira yabigiye irakwiciraho. Kuko ntabwo twamenye ugiye guhereza amakuru. Ubwo akaba arakanyuze kugira ngo akora akantu babona abantu bashaka kunegosiya n'abasirikare ba Republican Guard. Amusore hari nubwo bajya bahura n'ikibazo n'abanyamakuru, natwe duhura ikibazo nabo iki, ariko mujye mubumva ntabwo amahugurwa bafite ntabwo ari kunegosiya n'umusivilian, nta nubwo ari n'umusirikare ubwabo. Abasirikare basanzwe ntabwo banegosiya n'umusirikare wa Republican Guard. They are trained to shoot you. Yaba adafite imbunda akakuvuna. Iyo nibyo kubona perezida yasuza abantu nawe ukajya genda upfa kuzana ukuboko cyangwa ushaka kuza kumuhobera. Nta nose yamenye umwanzi n'indeze. Erega nta cyapa cyanditseho abanzi. Ariko icyo nshaka kuvuga ni iki, nanone perezida ntabwo aba ari abasirikare bamurinda abaturage, ariko nanone bashinzwe umutekano. Perezida agize icyaba Republican Guard yabibazwa.
yewe na prime minister ndetse na speaker, abayobozi bakuru uko ari 5 barindwa na Republican Guard bagize icyo baba, twabibaza Republican Guard, kandi si kubabaza ngo turavuga gusa pegerezwa inkiko. Niko kazi bahawe, niko kazi bafite, ni nayo mahugurwa bahabwa, so kuvugana nabo ugomba kukigira muri uwo mutwe, ako karakanyuze. Ahora ngira ngo twarasoza ikiganiro, ngira ngo ubutumwa ku bantu batandukanye bwabagezeho, yaba ureba nyakubahwa Afande Commissioner General wa RCS. Ariko Afande biba bivuze boss. How do you call somebody a boss who doesn't pay you? Afande aba ari afande w'abasirikare ayobora, ntabwo ari afande w'abasivili. He's not your boss. Ni kuvuga ko umusivili wita umupolisi cyangwa umusirikare afande muba mwishakira inzira, ariko nta tegeko ribiteganya. Afande ni igiswahili, afande biba bivuze my boss. So iyo uvuga umusirikare ngo boss, ariko hari igihe umuntu akubaha atari boss wawe, wamwisa amapeti yes mu cyubahiro, by the way gikomeye niyo umuntu yari kwa kano kavuga uti kano runaka, sergeant runaka, ubu mwubashye kuko umwisa amapeti ye yahawe n'igihugu. Ibyo abasivili bose bagenda bavuga afande, ntabwo ari boss wawe. Hari abasirikare bakunda amaranka cyane kuyahamagarwamo. Ariko ntabwo ari kuyakunda, amaranka nicyo kintu, ni title imeze nka doctor, niyo title ibanziriza izina ryawe. Umuntu bita Kazarama uramuzi? Kazarama wari umuntu uza. Hari umuntu nyamakuru wamuhamagaye, aramubwira ngo ni Kazarama tuvugana, ngo oya, hari kuri telefone mu live mu kiganiro. Ntabwo ari Kazarama, kiri ibintu zikari ya Kazarama. Oya, ni Colonel Kazarama. Yes. Rank it is out of merit, buri habwa kuko ari koreye, so digendera ku izina ryawe. So Commissioner General ntabwo ari afande wanje, cyane umusivili. Ni Commissioner General, ipeti rye ni Commissioner General CG. So uvuga akazi afite arakazi, ibyo mu description arayise, n'abamuhaye akazi barabizi ko abishoboye, kandi cyane cyane jewe ndamwizeye, kuko impamvu mwizeye nuko he's quick, he's not a bureaucrat, arihuta, ntabwo ari umuntu ujya kwikigirana mu biro, ahantu hose hari ikibazo arahagera, he's quick. Cya kabiri ni umu intellectuel arumva. Cya gatatu ahugukiwe n'amategeko. Ikindi system arayizi, ibyo zica nyine nakunda zabibazwe nk'abandi, ariko ibintu agiye gukora ndizere ko ari bikemure. Cyane cyane ibyo nagiye mvugaho, ko agomba kubahiriza, sana kubahiriza amategeko, abacungagereza bakareka biriya bintu byo gufata umucungwa nka gufata umufungwa cyangwa se umugororwa bakamufata nkaho ari nothing, ari useless. Bamugiye muri ibibazo ibiryo bye bakabishyishombamo ibiti ngo rero barasaka ko bakamusuzugura, mbese kumwereka ko no gufungwa ntabwo bivuze ngo uratakaje ubumuntu n'uburenganzira bw'ibanze bwo kubahwa. By the way, itegeko nshinga mu ngingo ya 9 iravuga ngo umuntu, isobanura umuntu icyo ari cyo, ni umunyacyubahiro, ni indahangarwa. Repubulika y'u Rwanda izakora ibishoboka byose kugira ngo imurinde, imuhe icyubahiro cye. Mbese umuntu ugenda usoma iyo ngingo, umuntu ya 9 ureba umuntu icyo ari cyo. So abacungagereza bagomba kumenya umuntu icyo ari cyo, RIB ikamenya umuntu, polisi ikamenya umuntu, inkiko zikamenya umuntu, system yose ikamenya umuntu, icyo amategeko yacu ivuga ku muntu. Robert, dusaze ku kintu kivuga kuri correctional service ubwayo, ukugorora, akibyo se nigeze gukosora. Icyo nshaka ntago babimbwiye, icyo nshaka kubivugaho, ese ibyo bintu byose bavuze ntago byaba biri mu bintu bijya bituma bavuga ko hari abantu bamwe, ntago ari bose, hari abantu bamwe ajya muri gereza ari umukriminere ku kigero runaka, agasohokamo ari umukriminere wisumbuyeho kubera wenda uburyo yabaye treated hariya.
birashoboka psychologically birashoboka, ariko nanone na excuse ufite yo kuba a double criminal nta nimwe ufite, kabone naho wanyura mu mubabaro ntabwo igomba kukugira a double criminal. Oya, bazongera bagukatire isubira cyaha gukatire. Now ikibazo cyari ni iki, usanga abana benshi abasore, nimvuga abana ndavuga abasore, usanga baramujyanye wawa kubera ibiyobyabwenge, akavayo agasubira mu buzima busanzwe, bakongera bakamusubiza iwawa bwa kabiri bwa gatatu, rero bakamukatira muri gereza, ariko ugasanga yagerayo usanga baraho nta gahunda ihari yo kugorora. Nibyo nsaba yuko Commissioner General Barisa Munda ari bukore, hajyaho gahunda yo kugorora, kuko niba hatajyaho gahunda yo kugorora, RCS irabitanga serivisi zo gufunga. Kugorora ubwo uravuga bwa burere mboneragihugu, kwigishwa, hajyaho abantu benshi barimo babaye, abo basore babaye naniranye, abenshi nta buzima bafite hanze hanga, ntabwo bishoboka yuko bakwira bafitinga muri society, nta kandi kazi bakora usibye kwiba. Uri hariya ngagushyira muri formal education, niba warahagarikiye amashuri mu wa kane ugakomeza wa gatanu wa gatandatu wa karindwi, I mean senior 1 senior 2, ukaba ufite degree mu myaka 10 ufite degree, ubu wabohombye n'igihugu cy'abacyungutse, n'igihugu cy'abacyungutse, kuko muzaza ku isoko ry'umurimo. Akabamo wa muntu aho kugira ngo asubire kwiba, uza ashaka gukompitinga kugira ngo abone akazi, gukompitinga ku isoko ry'umurimo kugira ngo abone akazi. Ikindi urimo ufite lisansi ukatiye imyaka, wariye ruswa akayirangiza afite masters, uburyo rero akora akazi kamuhemba amafaranga yenda akeneye, ariko uburyo atagira tantasiyo yo kurya amafaranga ya leta. So izo nizo serivisi zo kugorora, abandi bakabahereza ubumenyi ngiro, uburyo IPRC igomba gufungura ishami, no mu kaminuza agafungura ishami, naho leta yakumva itabarihira, bo bakirihira bazi, ariko cyangwa imiryango yabo. So kugira ngo byanabafasha mu buryo buri psychological, n'uburyo buri psychological, kuko gufata umuntu ukamufunga ukavuga ngo arafunzwe kuko birirwa bicaye. So kugira ngo umuntu wirirwa wicaye umwaka ugashira, umuntu nanagaruka ku isoko ry'umurimo nta kazi yabona, nta nubwo yashobora gukora. So Robert, reka tugushimire ku bitekerezo ndetse n'umwanya waduhaye kugira ngo dusangize ibi byose. Ngira ngo abantu, abaturage mu ngeri zitandukanye mu gihugu, tumwe bagiye ugira inama ndetse n'inzego z'ubuyobozi wa high recommendation z'ibyakorwa kugira ngo dukomeze kugira igihugu cyiza. Bose ngira ngo nzi ko bakurikira Ukwezi TV ari benshi bafite ikintu bakuyemo. Reka rero ngushimire, nshimire n'abakurikiye ikiganiro, nabwo ibiganiro byacu, nawe mbasabe ikintu kimwe, iki kiganiro mba nkoze nabwo mvuga ko rigize ubwenge muri iki gihugu, bakomeze baganire ku bitekerezo nganiriyeho muri comments, baganire muri izo comment niwe uzakura ikiganiro cy'ubutaha.